Izi nkoni uko nkubita ushobora kubonamo ibyiye mama akaguha kunyuka. Njye mbibyiye mama, njye mama usanzwe ukubita ntabwo mwabyumvikana neza. Tumureke amaraso, mumureke tugende. Mwiriwe ye! Mwiriwe yemwe! Muraho muraho. Ego. Murakomeye. Turakomeye. Mbese ni mwebwe ukomera cyane. Mwaramutse. Mwaramutse. Ego. Anza n'agati. Murakomeye se mubyeyi? Turakomeye, twari tuburanye herega rero. Sha, itara riratsinda naryo. Bari baratsinze ngo uze dusubire mu mibare. Umva. Ngo turebe iyo bigeze. Imibare none ndi kubona muno ngeye yanshanze, byanyobeye. Nawe reba uteranye umbwire. None si njye ndi kubona nta kibazo. Oya, ikibazo kirimo. None se reba nk'aya mafaranga yose hano bagiye baraduteranyiriza, kandi nkaba ndi gukontorora nkabona ari ntayo, ntayo rwose. Ririya shyirahamwe ndi kubona rigiye kutugora. Mbese ubura turabigenza gute? Ni twebwe tugiye gusubira mu mibare neza. Nitumara gusubira mu mibare tugende tubabwira. Si wayobora ishyirahamwe ukabura n'2000 ubaryamo? Dada, ubyutse uri gukuguta igihe wakugutiye kuva mu gitondo. Reba reba nk'iyi Shantari mwe mwishyize ku irembo, ubu abayobozi baje nta batujana. Uzi ko nyitoraguye ku irembo? Ninde se usobaga cyane hano? Ndawukora. Ubu reba ubu ibi ubu ariko uvuye kubijumbura. Ntabwo bikureba ariko. Nese ntabwo wariye? Reba undi mwana aba ari gukura umwanda hano, ari gukubura, ariko akabanya wowe kuko ujye kubuye aya masoro. Sinari nazindutse sika ko nabanje nakurana ziriya mahoro ziri hirya. Nese urugwana ko kwagiye guta ino Shantari ku irembo? Sinaherutse ugiye Ninde kuyiba. wayijanyanye? Imirima y'abandi urayimaze, ngo umwana wanje niwe wibye ibijumba, niwe wibye ibijumba. Uru rugo rubuzemo ibijumba. Mbabarira ariko. Nuko usigaye urambwira, nuko usigaye urambwira. Ubwo buriya Reba, yakuze. Do do do, imyenda cyayimaze do. Wazangurira. Reba mushiki wawe. N'izi ntoki zabaye. Yiriwe ari gukurura, ari gucukura ngo hajya babyitaga Birabareba se? ngo iriya hirya muri rwa murima. None undebere, ubu se amazi garimo? Ndabizi se ko nagize ndi Wavuye kuvoma kandi wacana urananiwe. Nimba z'ubusa. Sanga swe iyo yagiye, reka kubura ntesha umutwe, ahubwo nawe nakurenza ahita bikarangira. Nta soni. Reba undi mwana, iyi myenda sinayimuguriye yavutse. Oya, reba iyi myenda sinayimuguriye yavutse, none reba yayikuriyemo, dore aho aracyayambaye. Ni akazi kanyu. Wowe ni ukukugura. Reba nanjye nanjye nihansiga nzahaca nje ndambara nkagutya. Singorada no umva, njyewe murandambi, ubu aho bigeze murananiye. Nta munyiri mwe mwazanguriza. Kandi tuzaguta muri uru rugo twigendera. Nzagenda. Kabanya twazagurije tukigendera ko iki cyana kinaniye, ku mutwe gugiye kuzasaduka. Kwihahira, Ariko ndagije nzagenda. mwana wanjye koko wambabariye tukumvikana. Eh? Ubu ubyutse ukajya kuvoma, kabanya nagakubura imbuga, nanjye nkajya kuzana ubwatsi, tugahuriza hamwe, wabiki? Narangiza wenda ngateka akajya kubumba. None igikoma, ifi iri kuborera mu nzu, ibijumba byabareye mu murima, ahubwo uri kujya kujumbura iby'abantu. Ariko kuba njye Ubu rero urananiye. Kuba mvuye kujumbura birababaje. Ngiye nzaguhamagarira abayobozi bakujana. Ntabiri kubura. Kandi nzaguhamagarira abayobozi bakujyana. Ah, ni akazi kanjye. Bazakujana kuri ribu. Ntabwo bindeba ariko. Ahubwo mama umweyo washaje. Oya, nshakira inkoni wereke hano icyo nikorera. Dore inkoni. Ja kuzana amazi vuba. Akada. Ubwo akaba ari twebwe turi kugwamo. Muri aho. Murakomeye? Ego. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Ugeze ino? Tugeze ino. Ikivuze cyo nicyo. Tujya gukora imibare. Nitumara gukora imibare turebe niba twarahombye, turebe niba bari abanyamuryango bafite, niba ibihuje n'iyacu. Niturangiza dukuremo ayiki aya gasururu, kuko ntabwo turateranya ngo tunanirwe kunywa agasururu. Si twateranyiriza ubusa, ntabwo twateranyiriza ubusa. Ngewe ntabwo ndi hano ndi kuteranya nkabona ko turi bukome 5000 aho kugira ngo dukome 5 tugiye guteranya neza nk'abantu b'abayobozi, natwe ibyo 5 ntabwo aba ari bo tubirya. Oya none si nimwe abayobozi baje haje none mwenda kugabana. Tugiye kugabana. Nageze ngo mujye kugabana kano kanya n'inyota yanyu yiciye. Reka da tuzagabana ku cyumweru. Ku cyumweru? Kuri 7. Nta caraja kuba mfatiye icupa kwa Rusumbuye. Uzamwishura mwagabana. Ibyo ni ibyanyu. Nzagabana kandi nzakoma bari kumbara amafaranga kangari. Maze guteta. Ntayo uyakorera isibiki. Bari kumbara amafaranga kangari. Niyo mpamvu uyu mubyeyi yaraje ngo dusubire mu mibare, ngo noneho turebe uburyo hari amafaranga twakekuraho. Aba ari tw'umuntu inzira sariyo nari ndi gushaka, niko ngo mbafashe ku iyo mibare. Noneho ayo murakuraho muraja kumama iki? Ukagira agatekerezo twunganiraho. Ariko da nabyo nibyo. Byo byiza. Nabyo nibyo. Urayera agateranya nawe ugateranya nani ngateranya. Tugahuriza nyuma y'imibare twabuhuza nta yindi ntangamugabo washiraho. Umva Karimi kuri kugenda gutyo. Nge mbona bukotsa ngiye kwikinira kumba. Ikiryabarezi? Uraca kintu kiryabarezi mwa? Shona kiri 1000 sinaho unagicikaho. Nezo ucana kumari, uranana ikintu ucana kumari. Cyo cyandiye 700 nyijya 300. Gahita kuzura 1000. Kiryabarezi. Urukumva ariko niryo zi. Wa cara kuri aho wari umurezi. None nako nari ndi umurezi mwana. None iyi nzira sinahagana hewe hura. Ubwo nyine impamvu ngo uhagaritse ndi kujya ngiye kureba wa musheri wanje. Umusheri wawe niwo kwandagije. Wa mukobwa bandagije nago muzi. Narubonye ndaruzi. Niwe neretaga rero. Murabanaga? Turabanaga. Aya mahisi nje ko yanyanze. Ni wowe ukinaga ikiryabarezi yagukunda umugabo. Nubwo nawe uri umurezi. Oya. Ibyo reka tubive mu nyine merekeza uraje kugikina nyuma. Ngwerekeze? Singasanga kitazimyera. Humura. Kiraba kijyayo ntabwo turatinda. Nta kibazo. Ushobora no kubonana n'akajob. Abagabo n'akazi. Kugenda nta kibazo. Genda umerekeze. Tugende. Jya kuvoma niko mvuze. Sanga amazi hano ngiye kwahira nawe. Ugume hano. Sibyo? Yego mama. Niko mbabwiye uwo mweyo wushire mu batazawiba. Fata inuzu ujye kuvoma. Inkoni isoko nshoboye kuzibahata. Ngano ubwatsi utari wagenza. Baba njye naho ndaje kuvoma nakanya nifitiye. Tugeze imana ubona mama ntabwo ngukubise. Kuza nawe se. Ntarumwe. Ntabwo mvuga abana bizi n'undi wangubi. Imbere yakumva hejuru. Undi muri hejuru birakureba. Actions ubyange. Ntinakuje kujora mvugira mu matwi. Birakureba. Kiba kikunza kubiza. Wabura kujya kuvoma. Mama buretse araza araguhambira. Wajyayo. Konge bambwiye ngo nirwe nicariye hano ngaha. Nicariye hano ngaha. Ko cyatebeje ibigutiya mu ntuzi. Ko cyatebeje ikanzu mu biganza. Mama ari kunshimagiza ngo maraga mfata neza birakureba. Mfata neza. Yiriwe. Nimukora nk'ibisambusi mugiye. Kari nuwo Komera. Murama. Komera kari. Komera. Hano nyine wese ubona twapfuye. Kari wamubonye. Wabura kujya kuvoma, wabura kujya kuvoma. Muje kuri biki hano se? Ako wiburandura mu matwi niko nakubwiye. Twebwe tumerekeje kaka. Mwerekeje muje kuri biki hano? Muje gutereta. Jewe ariko jewe. Iwe muje hoteli iki gikobwa. Iki gifataga amakanzu kikayatebeza mu mapantaro. Muje gukundana n'uwanyu. Iki gikobwa gikunda ubuki. Gikunda ubuki. Je ntabwo yankunda sinari ubuki. Niba mufite ubuki sha muragitereta no kugipasura biraza. Musaza wanjye azi ibintu nkundaga. Nkundaga ubuki cyane niba uzi ubundi si twari sanga tuziranye nafashe umwanzuro. Ntabwo wakongera kuntereta utanzaniye ubuki. Ubu ngwaye ubuki watunkunda. Cyane ariko. Ni ibintu byoroshye, mfite agateke ngenza ahantu hari umutiba burimo. Ubuki. Buki. Kuki Ubuki nibwo twabuza? nkunda. Nzi ahantu hari Nkunda umutiba. ubuki. Twaje kuguza tukaguma, nashaka yashaka akazaza ararika. Bajya kunywa umutiba, ninjye ndakuramo ubuki. Dore ko kiragukunda, nashaka turamuha umutiba aze aguma ariko hano mu muryango ku by'inzuki zizazamo ikazamo, yashaka kwakuramo ubuki akawukuramo agaha nabi iwanyu. Vugisha ukuri niba ukunda ubuki ndetse Nkunda ubuki cyane nubwo nagukunda wewe. Wowe kakaba. Utanzaniye ubuki sinagukunda. Niba ushaka gutereta. Ubuki bwo burahari. Zana indobo y'ubuki hano. Zana ubuki Uratereta, tunywe. ndamuguha. Ndagukunda. Sha. Ukuntu nkunda kubuki. Simbe n'indobo Ni ikibazo y'ubuki. none kari ikibazo burava hehe? Mwe turamuha umutiba yariko. Uza hano buriza. Ndahari. Ngenza hano umutiba guri. Kakabwa karingoroshaga. Ndamuzi. Ntabwo noshaka. Ubwo impamvu uri kubivuga ngo ukeneye ko naguteresa ukanga. Njyewe nzana umutiba guri Nari bw'ubuki. nemera se utamaye ubuki. Njye nkundaga umuntu ufite ubuki. Tujye kuwuzana ubwo buki. Njye ndahaza uguri. Uratunkunda. Ndahita ngukunda. Tugende kuwuzana. Uza hano buri. Njye ndahazi. Turagusanga hano. Muransanga hano mama yana urubura kujya kuvoma. Tuzane bungahe? Mama araza arakumenya. Tuzane ubuki bungahe? Muzana akadobo. Tugendemo. Uza hano buri. Kuki turamuzana umutima wose? Cyangwa munzane n'umutiba wose. Tumuha umutima wose. Nzawarika. Umusaza Uratumunda. akazawarika ariya kuri kariya kantu. Muri njye ndaza turomu. Mwebe muwuzane murebe. Uratunkunda. Ndahita ngukunda. Kari tugende uje kwa nyereka. Genda. Waberekeza se? Tukawuzana na turi. Mama arakumena, mama arakumena. Ahubwo nibyo byiza. Mama arakumena, ndamubwira naza twajanye na Karimbi. Umva mama, ndabibwira mama. Tujye kuzana Ndabwira ubuki. mama ko ubuki. Tujye kuzana ubuki ubundi baguterete. Urumva turebe ko hano ava hano uri kurya byinshi wagira. Tugende ariko atari ivu atari igumu. Ye. Murabe mutari kubeje. Hajyari ikaramu wazanye. Umungumu mwikayirimo. Keretse nimba nayitaye ko nsigenda agira amahugu. Iyi koko. Irimo rwose mba nayizanye. Ariko urabizi ntabwo nkibafashije. Kwanuza kwaruka bari gutanga akazi ubwo nibagiwe. None reka nsimbukireyo mwe musigare mu y'imibare. Sawa nabwo nta kibazo. Rero ko nawe nekera abana bakabona ibirayi bya nimugoroba. Turayikorera nta kibazo. Tuyikore. Ubwo namwe nimugire icyo mugira ubwo murandabira mvuyeyo. Sawa. Udusenyere se udufatire igiburyo wenda ibihwanire mu byo. Ndaje no ku mavi. Ubafite imibyizi 17. Girira muno. Hano hagati gutya. Igira turagaca ku buryo turi bugace. Teranyiriza ngaho kuko turagaca. Uwa mbere afite imibyizi 17. Kabiri. Macibiri afite 15. Macibiri afite 15. Nyiranagokuye ndi kubona afite 8. Nyirandurimana afite 30. Safari 10. Silivia nuko nabyanditse nabi. Afite 20. Tiba wangera inzuki ziri kujamo tu. Aha yana nawuriwe. Sangaha buriya ibintu ni neza ra ko ntacyo uzaba. Ndi kubona inzuki ziri kujamo gake gake, kubona ibintu bimeze neza. Ko hano ho umuntu hageze uvuga ngo agiye kuzawiba we yaba agiye kwikoraho pe. Ubuki n'ejo bundi nkaba ndi kuburya. Ariko se ubu uyu mutiba wazashaka nk'umuntu akawunzamurira. Ukawushyira nko hejuru ukava hano hasi, ariko nariho byaba byiza pe. Jya kureba wa mwana ndebe ko azaza akawunzamurira. Hano hasi ntabwo byavamo, hejuru nibyo byiza kuko bawangiriza turi hasi cyane, agomba kumanika hejuru nta hariya. Ngende njya kumureba ahubwo tuzaze tubigire vuba. Noneho twanahageze nukujahe karuka ari ngaha nukujahe ngubu nawe ubona nyiririya hirya nubu inzuki zirakumuha cyane zirakuruma natwe zirimo zihorayo maso avemo ntabwo uzanduma uzi ko nta n'inyuma mwaga ubyibushe uzifunge kugira ngo zitakuruma nta n'inyuma gura byibushe kugira ngo zinyere zitaturuma ngwino urebe ngwino urebe ninyaga inzuki tinyaga inzuki uzuruyuki none kari ngukore uzi nyine tuwufunge kugira zitaturuma zirwakuruma do ni isazi nahize ngo nirwe gira gake sigutize mu uzi hano inyuma mwa ndagi uzi hano inyuma ninyaga inzuki mwanje ntabwo uzi ko harimo n'agafuka ngwino urebe ni nkaho nabisoje ni nkaho nabisoje ubu ntabwo ibyo zakora zose nakozeho ngwino urebe ndi gukoraho nazipfutse nta kibazo bikure tujane ahubwo umva mushiki wanjye aratabemera tujane mani tukibugezayo mumanure mumanure wowe rero ugomba kungura akantu ndakagura ufite ikihe kibazo nyine kurura nyine wowe ubizi inzuki zirababanye si wabatama neza dukorere se byakarundi akajana guca tugende rero katwumve si uri kubwumva ko ziri gusambana mwa ziri kuduhiga ziri no gusambana twumva ruri kuri tugende Mujahara hirya hirya kandi nabo wapfungutse uziko ziri gusambana mwari inzuki tugende kosha hagarara tugende hagarara tugende reba kandi kabaretse mwifungire ubwo mutima mugufanye kandi urusaza ruzangwa kandi ngendagaho shira hasi byamuhango ki ndavuze ngo shira hasi wawe waturakera umutima ndakwemera ndavuze ngo ushira hasi rw'umutima uruwahe tura waturakera umutima w'umusaza tura wawurakura kandi nguraba gumuye umusaza rwigira ku rusambu uzi ukubata ni ukwawe mbimbwira neza ni ukwawe wagikaga hehe imiti wowe umuntu yakumena no kuri umusaza ndahomena mumene ari gukangisha ubukuru mumene gukangisha ubukuru Nje ngubyiza ukuri izima nuko nkubita ushobora kubonamo ibyiye mama akaguhe kunyura nje ngubyiye mama nje mama musanze ukubi ntabwo mwabyumvikana neza tugendera ko tugura tujye tumureke nditomboreye umutiba uratomboye narabubuze kaje ko wagikunda ugezayo Sha murimbwa ndagasa mwara kabaye nawe kabine waje wishi bayo ese kari akabazo kahabaye uki murabuzanye ntihabayemo akabazo mu nzira izi ni imbwa ni imbwa sigendera ata mu nzira kabajyana habayemo akabazo kahe kabaye uki buremwa ni kwe kwa dufite umutiba batubuzanye ariko barabutwatse ntitomwatse barabutwatse bwose barabujana reba twitwawuzanye sibyo ahubwo bari uvuga bifitiye duhura n'umusaza niwe utwatse ubu kimwe bibiri bitatu. Abasaza nibo batuma uwo mutima. Umusaza. Kwari gurimo n'inzuki. Hajya ngo bagiye kugutereta. Rata kabanya nanje mwibwiri. Jewe nubwo wanyanze nyamaze mfite akamaro. Zukabonaga kanini. Reba reba mu rugo banyubakiye akageto inyuma kuri we. Mubwire ngo nanje. Usu wowe urimo. Uko byakunane ko ngiye kwigiraho. Jewe banyubakiye akageto hari inyuma ya wese. Harimo igitanda cy'amaburo. Harimo telekomande zaza kizamuka ngo zuu. Umanuka. Urimo. Igitanda cy'amaburo gutya. Najya ku bitaro. Mbona bari kugira inka gutya. Nasikari. Sinzi kaka kari umutereta. Muzi ko byamunaniye nkaba nigiriyeho, atanigiriyeho. Jewe byamunaniye nigiriyeho bwa kabiri ubwo njyewe ugiye kujaho sikurata. Kubera ko njye mfite igitanda cy'amaguru azaryama muzamuye makanyenga nongeye mumanusha. Ariko tugarutse kwa biriya murimbwa ndagazwe. Atakabanya nawe ikumva ibyuyu tutitaye ku byo kuvuga ntibakiki. Ndabyira mama we. Njyewe njye nzakujyamisha ku gitanda cy'amaguru nushaka uzakira hariho ugaramye. Ntacyo. Ukakizamura kugira ngo uzane kuba akanyenga nzakiguterekaho nje ndare munsi y'igitanda. Nanjye kabanya nanje ikibiti. Ikibiti mana hano se ko tujyambaga ku kibiti. Mwamba n'umuvuga ko muvaro ndi ndarambiwe ndi kubarambira. Jewe emera ko none nje none urebye ikinyoni. Ni ikinyoni. Ikinyoni kibaga munsi y'igitanda. Oya urudu nyine rw'umuntu. No, iki gikorwa cyacu cyifata nk'icyaro nabuze ikinyoni. Ikinyoni. Ye, kikubwira ngo nibidudu nyine nkuko wavuga ngo urududu rwawe rubaga hano nanje rubaga hano. Urududu rwawe rubaga hano. Urusi. Nyine nuko narubitse iriya. Sinjije. Ngo mukora ibyo murakora sindarambiwe. None se utari naga kumbwira kandi njyewe. Nyine ndi kumva. Twigendere kuko njye kwirara ku cyo gitanda uranyumvisha umunyenga. Inanje ntabwo badukurikira wewe. Janira na Karimbo si Umva Karimbo. So mujyanye. Mbere yo kumupasura umamagara. Ngiye kumuha umunyenga ntabwo mpasura. Aranyihera umunyenga se wawe ndaguhamagara. Ubwo ko nazo mubwira ko nagiye kumuha umunyenga. Ngiye kumuha umunyenga. None Kari umujanye mu rugo. Oya mujanye iwanje ndamusanga mu rugo. Byamuhango cyo kumara iki? Ninde ugutumiye? Mutari imbwa mwa. None ko Kari ngwemeye kamujana kandi njye uramujana. Baramugutwaye. Ni naga wowe ubishatse. Ubwo bugufite buzatuma utaba umugabo. Ngota. Tagira vuba se. Tawanjishiwe. Irukanka. Urimbwa. Urimbwa wa musega. Ko kiri kureba. Isa mu muvumbi.